kubyaha niko kujijuka gukora imana utayiryarya nibwo bwenge twisha abagenzi babushije abandi gutambuka batari muri Kristo Yesu ya gutanga ati nawe urahinda yajya gukora imana turakabya yajya yawe mubwira ngo niwe witindiza niwe wihemukira niwe wisubisa inyuma ko yaravuze ngo ntago nzahembera mu kivange nzitura umuntu wese nzitura ababyeyi banyu bose nzitura abagabo banyu bose nzitura umuntu wese ibihwanye n'ibyo yagize gute yakoze kandi ikintu namenye ibyo wakoze kera nari umugabo ntago ihabwa intebe imirimo wakoze ya mbere iyanyuma izahesha agaciro ya mbere ariko niba hari imirimo myiza wakoze yo gukiranuka wikwirata ngo narahanuraga waramaze wikwirata ngo narakoze waramaze imana igukeneye mu gihe gisa nk'iki imana igukeneye mu gihe gisa nk'iki bimenya niba ubuzima Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 ushobora byose turagushimiye duciye bugufi imbere y'amaso yawe data ni wowe mana ni wowe mana Niwe mana ziganiriza ubugingo bw'umwana w'umuntu. Turagushimiye ku mirimo yose hayikorwa ahantu. Ijambo ryawe rihari ganirirwa ahantu. Rishobore kurema imitima y'abantu. Yo, data, riduhe kwizera, kwizera. Santi data kuko uri imana iziganiriza ubugingo bwacu. Turakwereka umuvuga butumwa ugiye kuvuga ijambo ryawe data umwambika imbaraga z'ijuru umwuka wera yuruke yo kugira ngo ibyo avuga data bigire akamaro hagati mu bugingo bwacu turagushimiye kuko uri imana igaragara hagati mu ijambo ryawe cyubahiro nigikomeze kibi cyawe data ni mu izina ryawe yesu umwami dusenze amen Haleluya. Haleluya. Shimi imana yo mwishuro kubangeze hano. Nkahagara nk'umwigisha. Hano ndahakunda cyane, nahaboneye umugisha ukomeye. Njya nkunda kuza. Najyaga nza hano kera. Nicaramo hariya hagati. Mana igende nyegeze imbere, nyegeze imbere. Sanga nageze imbere. Amen. Nitwa Mukeshimana Edite, ndi umubyeyi ndubatse. Mfite umutware n'abana babiri. Ndi umushumba, shumbye itorero rikorera Nyamirambo, Cosmos. Hari baririmbyi ba hano baransuye na mwarimu. Imana ibahe umugisha muri inshuti zanjye. Kandi ndashima Imana kubwira itorero Imana ibahe umugisha nabagiriyeho umugisha mwinshi iyo ndi hano ndaruhuka umushumba wanyu twamenyanye rimwe tujyanye muri Isirayeli ariko guhera uwo munsi numva mfungukiye kuba muri iri torero ndetse no kurisengeramo iyo mpageze mba numva nisanga iyo mpageze mba numva nduhutse iyo bari guhimbaza Imana mba numva natambuka hano ariko sinabishobora kubyina nk'uko babyina niyo ndirimbye ndirimba bitandukanye n'ibyanyu ntibize kubatungura mwumvise ndirimba nkaririmba nk'uko mutaririmba ariko gemba ndirimbye nyubuwe n'umwuka wera ariwo ntegetse ngo ndirimbe cyane ko ntari umuririmbye amen shimiye rero itorero rya hano ryatekereje mu bigisha benshi bari mu mujyi wa Kigali
rikabona ko ngomba kuza kubana namwe ubuyobozi ndabushimiye ari umushumba nawe bafatikanije nago ari bisanzwe kuko muri covid twagize igihe cyo guhiga imihigo tubwira imana ngo nutugarura ku ruhimbi tukongera tugafata mikoro tuzagushima ntago mwabivuze mwebwe tuyihe icyubahiro yagize neza twateraniraga ku rubuga rwa WhatsApp nkabwiririzaho tukaririmbiraho tugasengeraho twasoza nkapfukama aho nabaga nicaye nkabwira imana ngo niwongera kumpagarika ku ruhimbi torero bakarifungura nkabona ndihagazemo nzakubahisha aho abandi bose batari nzahaba nago rero nekereza ko kuba turi hano ntago ari ibintu byo gukinisha ni ikintu cy'agaciro gikomeye nkunda kubwira abantu ngo Imana yagize neza yadushyize yadukuye muri rubanda idushyira ku karubanda kugira ngo tuyikorere kubera gukuye muri rubanda rero ntukajye uyifata nk'ibintu bisanzwe ahubwo ujye uyifata nk'ibintu by'agaciro haba mu maso y'abantu no mu maso y'Imana twongere tuyihe icyubahiro yagize neza reka dusome ijambo ry'Imana twihuse ku wamenyereye hano maze kuhagira inshuti nyinshi nza hano buri wa gatatu kenshi gashoboka ariko nkataha kare saa kumi n'imwe na mirongo ine mbasohotse kuko iwacu tugira iteraniro saa kumi n'ebyiri rero uzajya ubibona asohotse ntazajya avuga ati ntabwo akunda umushumba wa hano buri gihe yagiyeho aragenda oya ndamukunda mba numva nanamubwira ngo ajye abanza byibura mwumve ariko kubera ko nanjye mfite inshingano ntago binyemerera niyo mpamvu muri bubone mara kwigisha nkahita nsohoka nkagenda ngiye mu iteraniro iwacu maze imyaka makumyabiri nubatse urugo ni umugisha kuri jyewe kuba ntararusohokamo kuba nararubyariyemo n'ishimwe ryuzuye umutima wanjye rihabwa icyubahiro reka dusome igitabo cy'abaroma ntago ndi bujye kure y'abakozi b'imana pastor imana ibahe umugisha ari uwabanje ari uwakurikiye batwigishije amagambo meza yaremye umutima wanjye natekereje ngo ese twateguriye hamwe ese umwuka mbona umwuka nyine ari umwe wo kunezeza imana muri iyi myaka muri bihe bigoye biruhije imana itwambika imbaraga zo kunezeza imana mu byo dukora mu byo tuvuga mu migendere mu mivugire tunezeze imana reka dusome mu gitabo cy'abaroma ibice umunani twihute tuhagere ibice umunani murongo waho wa mbere igitabo cy'abaroma ibice umunani murongo waho wa mbere reka nsome haravuga ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho amen reka nongere nsubiremo haravuga ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho amen reka dusome mu gitabo cya Yobu mwarimu ahadusomere n'inshuti yanjye arabizi Yobu ibice makumyabiri n'umunani makumyabiri na gatatu murongo waho wa munani makumyabiri na gatatu ku munani dore nigira imbere ariko ntihari nasubiza inyuma nkayibura mu kuboko kw'ibumoso aho ikorera naho sinyiharuzi yihisha mu kuboko kw'iburyo kugira ngo ntayibona ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo inzira yayo narayikomeje sinateshuka irekereraho amen haleluya dusomye rino jambo batwigishije kwizera batwigisha amagambo y'ubwenge nanjye nzanye ijambo rivuga ngo uri muri Kristo ntago ari uri kuri Kristo ntago ari uba mu rusengero ntago ari uzi kuririmba cyane nta nubwo ari uzi guhanura cyane cyangwa kubwiriza cyane kuko wabwiriza utari muri Kristo wanahanura utari muri Kristo wanaririmba utari muri Kristo ariko uyu mwanditsi yandika aravuga ngo uri muri Kristo Yesu
noneho ntateka azacirwaho. Natekereje ijambo ryitwa kuba muri Kristo Yesu, mbona ni ikintu cy'agaciro kandi ni ikintu gikomeye. Kuba muri Kristo, umunsi wa mbere twakira Yesu nk'umwami n'umukiza, twinjiranyemo, twinjira muri Kristo, tuba muri we nawe aba muri twebwe. Umunsi twinjira mu gakiza, twabaye icyaremwe gishya, ibya kera birarangira, ibya kavukira ibyo mu miryango birahagarara, ahubwo tubarirwa mu gisekuruza cy'Imana Data. Haleluya, tuba abana b'Imana, twinjira muri Kristo. Natekereje kuba muri Kristo ibiranga uyu muntu. Natekereje abantu batandukanye. Natekereje uyu mugabo Yobu. Yobu yari ari muri Kristo mu buryo bukomeye. Navuze ngo ese umuntu uri muri Kristo abasha gukena? Yego, yakena. Umuntu uri muri Kristo yabasha kwambara ubusa? Yabwambara. Umuntu uri muri Kristo Yesu yaba umushomeri? Bikemera. Umuntu uri muri Kristo Yesu yapfakara? Bikemera. Ariko uri muri Kristo Yesu, icyarusha abandi ni ukwihanganira ibimugerageza, uko umwanditsi yanditse. Haravuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Haravuga ngo kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Twikirize. Haleluya. Uyu ni umuntu uri muri Kristo Yesu, agira ibimiranga, agira imvugo avuga, agira imigendere, agira imitekerereze, yicaye mu baririmbyi abatandukanye n'abandi, ari hagati y'abandi bagore abatandukanye nabo, yicaye mu bagabo bize n'abatarize abatandukanye nabo, kubera ko ari muri Kristo Yesu. Duha Imana icyubahiro. Petero kuri uyu muntu uri muri Kristo Yesu, bantu bamaze gufata agakiza bagafata nk'ibisanzwe, ariko ntabwo ari ibisanzwe. Kuba muri Kristo byaguzwe igiciro, byaguzwe amaraso, byaguzwe amaraso, byaguzwe amaraso. Jenedrai Bonafaria, byaguzwe amaraso, amaraso y'umwana w'intama w'Imana. Duha Imana yacu icyubahiro. Kuba muri Kristo ntabwo ari ibintu twagura mu isoko, ntabwo ari ikintu wahabwa n'umuryango, ntabwo ari ikintu uhabwa n'amashuri. Ni ugutoranywa ku ijambo rivuga, riravuga ngo hahirwa uwantoranya. Namara kumutoranya bamwiyageraza, haravuga ngo uwantahandura ajya aba mu bikari by'Imana. Twongera tumuha icyubahiro. Uri muri Kristo Yesu aba yaratoranijwe n'Imana, aba yaratoranijwe n'Imana, aba yaratoranijwe n'Imana. Itarebye kavukire, itarebye umuryango, itarebye amashuri, itarebye aho warerewe. N'Imana itoranya, yamara kugutoranya ukaba muri Kristo Yesu. Twongera tumuha icyubahiro. Yesu yisize, Yesu yasize icyubahiro. Muri byararirimbye habwa ngo bakurwa, turi abana b'Imana. N'umwanditsi yarabyanditse, haravuga ngo ariko kwa tuzasa ntabwo kurerekanwa, haravuga ngo ariko ntiyerekanwa, tuzasa nawe bakundwa, tuzasa nawe. Yesu ntiyerekanwa, nta moko azabaho. Yesu ntiyerekanwa, nta kureba kavukire. Yesu tuzasa nawe. Tumuhe icyubahiro. Abari muri Kristo Yesu bantu bamenyereye iby'Imana, bantu baragenda uko bishakiye, abandi baraterana bakabyina bakaririmba, ariko ijambo rikambwira ngo tuzabamenyera ku mbuto za bageza muri karitsiye, bageza aho batuye, bageza mu mapiro, bageza mu myambarire, bageza mu myifatire, bageza mu kuvuga, bageza aho batuye, tuzabamenyera ku mbuto za. Duha Imana yacu icyubahiro. Twongera duha Imana yacu icyubahiro. Yesu ngo yigeze atambuka arawitegereza
cy'umutini papa baracyitegereza kandi nasomye ijambo riranga ngo cyari igihe kitari cyo kwera Yesu ajya ashaka imbuto mu gihe kitari cyo kwera akagushaka w'imbuto ufite akazi utagafite akagushaka w'imbuto wubatse utanubatse akagushaka w'imbuto mugabo yagukunze yanakwanze akagushaka w'imbuto mwitora abagukomera amashyi cyangwa banakwirukanye Yesu akagushaka w'imbuto bibiliya ivuga ngo Yesu yegereye igiti cy'umutini ngo aracyitegereza abona kirashishe abona kiraramya abona kirahimbaza abona kirasenga abona cyuzura umwuka wera w'ibipirate ngo cyegereye arebye uburyo gishishe ngo arebye uburyo kimeze ngo cyegere ajye kugisoroma w'imbuto ngo kigezeho asanga nta mbuto gifite Bibiliya ngo Yesu akirebye arakivuma arakivuma abigishwa ngo babibone baravuga ngo Yesu bishoboka gute ko n'ubundi byari mu gihe kitari cyo kwera pena data reka mbabwire ibi bihe turimo n'ibihe by'intwarane kuko intwari zo zirananiwe n'ibihe by'intwarane z'abasenga data mu kuri no mu mwuka n'ibihe umutini atari uwo kwera n'ibihe gukizwa bitakigezweho n'ibihe kwitwa abakozi b'imana bitakigezweho ariko data wa twese mwiza abari muri kristo yesu agiye kubashyigikira agiye kubambika imbaraga agiye kubakoresha igihe n'iki ngo basi imana yabo bakomere kandi nibamara gukomera imana ibakoresha iby'ubutware twongera duha imana yacu icyubahiro twongera duha imana yacu icyubahiro arandika aravuga ngo bari muri kristo ntabwo bagendana n'ibigenda ntabwo bagendana n'inzaduka ntabwo bagendana n'ibyadutse bararirimba wagera aho banywera wabitegereza ntabwo batinya kuririmba banywa inzoga ntabwo batinya kuririmba basambana ntabwo batinya babigize ibigezweho ariko data araje aje gukora inama mu ihene abari muri kristo yesu araje abashyigikire araje abambika imbaraga araje abakorera imirimo n'ibitangaza kuko abayubaha ntabwo azemera bakorwa n'isoni duha imana yacu icyubahiro nasomye ijambo rirambwira ngo bene uyu uri muri kristo yesu yaravuze ngo ku bwanjye ibyo atabona bidashoboka ku bwanjye nzajya manuka njya kuri muri kristo yesu ku bwanjye nzabyikorera hari ibintu imana yaza gukora iwawe hari ibintu imana yaringaniza hari ibintu imana yakwambura agaciro iravuga ngo ku bwanjye nzabyikorera nta cyatuma izina ryanjye rigera gute ritukwa twongera tumukomera amashyi ku bwe hari ibintu agiye gukora hari ibintu agiye gukora kandi arakorana n'abari mu kuri arakorana n'abari muri we ntabwo ari abari inyuma imana yacu ishimwe twikirize haleluya natekereje kuri uyu mugabo yobu yahuye n'inshuti mbi ahura n'ibihe bimugoye ahura n'intambara z'umubiri ahura n'ubukene mu gihe cye cy'ubukire yobu yubashye imana mwana data ndagira ngo agaciro imana yaguhaye kagutera guca bugufi wongera wubaha imana icyubahiro kibi cyayo reka mbabwire yobu yubashye imana uyu mugabo ndamukunda ningera mu ijoro nzamubaza murebe ariko ngo tuzagerayo kandi nitugerayo ngo buri wese azakebuka ngo arebe mugenzi we amubaze ngo mbese nawe wahageze ngo imana ishimwe utaguye mu nzira yewe tuzamubona yariya tuzamubona bamaze tuzamubona twikirize haleluya twongera haleluya yewe akiranuka mu cyubahiro tunaniwe gukiranuka mu cyubahiro imana yaduhaye
tunaniwe gukiranuka mu gakira Imana yaduhaye tunaniwe gukiranuka mu mugisha Imana yaduhaye basigaye Imana iratanga umugisha yamara gutanga umugisha ugasanga umuntu avuga ngo sinabaho ntagira rikoro mu mubiri Daniel arandika haravuga ngo icyakora arameza gutyo nanjye nzabayabasha kubashyeshenga bajya baza mu gatatu nibarangiza babahanurire nanjye nzabayabasha kubashyeshenga bajya babyina mbihorere nanjye nzabayabasha kubashyeshenga bajya batura mbihorere Imana itugirire neza Imana iturengere Imana itugarukeho Yaba ngo akiranuka ari umukire yaba akiranuka afite amatungo ntago gukiranuka bivuze abakene ntago kuba Imana bivuze kutagira hoya hano harimo abantu bafite ariko mbifurije kuba Imana bizana ubukire kuba Imana bizana icyubahiro kuba Imana bizana umuntu gukomera kuba Imana bishobora kukugeza aho utari kuzagera harabize Harabize amashuri nk'ayabandi harabatarize ariko yaravuze ngo unyubaha nije Imana ishobora byose ndi Imana ikura ku cyavu namara gukura ku cyavu nkicazanya n'ibikomangoma ndi Imana icyubahiro Bibiliya ivuze Yobu iravuga ngo Yobu agera ku rwego akiranuka mu bukire bukira bwa bukiranukamo Imana imwitegereje iravuga ngo Yobu umwitegereje ari muri Kristo neza ari muri cye neza acometse muri cyewe ndabizi neza ahita atanga itangazo abwira Satani ese ubu Imana yagutangira ubuhamya ahagaha yagutangira ubuhamya abwira Satani ngo Satani we warebye umugaragu wanjye Yobu muri kuri tema ivuga ngo gukiranuka cyangwa kunezeza Imana icyamukanezeza Imana kugera ku rugero twebwe tukureba tugutangira iki ubuhamya twebwe tugendana nawe tukagera ku rwego tugutangira ubuhamya Bibiliya iravuga ngo Yobu Satani aramusaba ntabwo ari byo ashaka hamaze kumusaba amumaraho ubutunzi agira inshuti mbi bitwa ba Bildadi mwarabasomye ba Zafari mwarabasomye ngo bazinduka igitondo kimwe ariko we yaracometse muri Kristo Yesu mu mpera Imana icyubahiro hari ahantu dukwiye guhagarara barazi bakadutangira ubuhamya batugambana bakadutangira ubuhamya abadusebya bakadutangira ubuhamya bakavuga ngo nubwo bimeze gutyo ntabwo yigeze yikuraho kuba inyangamugayo mu mpera Imana icyubahiro Bibiliya iravuga ngo Yobu agera mu bihe bigoye baramusura bavuga bati Yobu ni wowe n'ibyaha wakoze iyo twahuye n'ibyago n'amakuba twagiye tugira abigisha batandukanye bajyana batubwira ko nta mukiranutsi ukena bajyana batubwira ko nta mukiranutsi utagenda mu modoka yasazarinda agaruka bambara ubusa bakibwambara yasazarinda agaruka abatagira abagabo batababona yasazarinda agaruka abakodesha bakodesha ariko nitugera mu ijoro birabwa ngo Imana Data izakenyera iduhereze izafata mushware ivuga ngo wagize agahinda ko mu mutima hama hamwe ngo uhoze we wagize igikomere ukakigenda n'igihunyubaha Data wa twese ngo azafata ijambo mu mpera Imana icyubahiro aba ni abari muri Kristo ngo azafata ijambo cyambara ngo azafata mushware ahita akata avuga ngo ndabyibutse mwana wanjye cya gihe utagira aho kuba wararize ndabibona ntabwo wigeze wiyanduza cya gihe utagira akazi ntabwo wiyanduje wararize ndabibona ngo azaduhanagura amarira ku maso narangiza twomora ibikomere ngo azatwibagize agahinda ngo twagiriye mu rugendo avuga ngo rero tuzataha kongera duhe Imana icyubahiro Papa tuzataha kuba batagira amazu tuzataha kandi mu ijoro mu giterane kinini cy'abere ngo abakene n'abakire ngo tuzaba tuhari
nta gicumba nta muntu ucumbagira nta mumyi izabayo nta mukene nta mukire twese imbere ya data imana izaturirimbira duha imana icyubahiro abari muri kristo yesu hateka bazacirwaho bibiliya iravuga ngo yobu baramuganiriza nk'uko bamaze iminsi bakuganiriza twinjiye mu bihe bikomeye twinjiye mu bihe bigoye twinjiye mu bihe abantu bashaka gukizwa bagakizwa bari no mu isi umugabo umwe bita utuko ngo yigeze akizwa mwaramusomye abasaza mwaramusomye ngo utuko arakizwa aravuga ngo ariko sinzajya imbere sinzajya no hanze ngo ahita akora strategy aravuga ngo nzicara mu idirishya njye numva iby'imbere numve n'iby'inyuma bibiliya ivuga ngo ahita asinzira agwa hanze mwene data uramenye ibitotsi bitagufatira mu idirishya bitagufatira mu murimo imana yaguhamagariyemo ukagwa hanze isi ikakwambara yaravuze ngo nzabakina ku mubyimba ibyo batinyaga bigize gute bibagezeho ariko bari muri kristo yesu yaravuze ngo ushikamishaho umutima nzamurinda aba mahoro masa ushikamishaho umutima hatagira umuryango nzawumuha ushikamishaho umutima hatagira kavukire nzamukebera duha imana icyubahiro muri kristo wakumva mvuze ngo bazakena ariko reka nkubwire iyo uri muri kristo neza yaravuze ngo ibindi byose mushake shaka ubwami bw'imana no gukiranuka ibijyanye n'inote ndabifite ibijyanye n'icyubahiro ndabifite ibijyanye n'amazu meza ndabifite tukirino azabiduha tumuhe icyubahiro wakumva mvuze gutyo mbivuze gutyo ntabwo mba naje muri iriya modoka mbivuze gutyo sinahirimbana ko abana banjye biga heza mbivuze gutyo sinahirimbanira kuba nagira ibyo nkora ariko icya mbere kiruta ibindi mube muri kristo yesu ibindi byose biri mu kiganza cy'imana mu rwanda nabatinya ejo bundi nagize umugisha wo kuva muri iki gihugu ndaba uburyo abantu naje kuwa gatandatu ndaba uburyo abantu bakunze imana ariko bayikunda batayifite bayikunda badafite bayibabwira abanyarwanda dufite agaciro abanyarwanda dufite ikintu gikomeye dufite abakozi b'imana batarandura batariyanduza batarajya mu myuka mibi badakoresha imbaraga zitura hasi abantu haracyari birindwi bitarapfukamira bayari haracyari birindwi bisanga imana ikabyumva haracyari birindwi bihanura ijoro rikururuka twongera duha imana yacu icyubahiro haracyari birindwi haracyari abakozi ku murimo heriya ngo yabwiye imana yabwiye ati bashize hoya ntabwo barashira nagezeyo umwe akashika undi akashika ndababwira ngo ejo nzagenda bampindura tike y'indege bantunguye duha imana icyubahiro reka mbabwire bibiliya iravuze ngo yobu bamaze kumuhugura mu cyimbo cyo guhugurika mushumba dufite abantu baduhugura barampuguye amaze kuba umushumba barampugura ariho nkitangira umurimo barambwira bati ibyina ryawe ryaseje mukiri mwarimu rigabanye barambwira bati kabiri ukeneye protokole izajya ikugendaho niyego ndahugurika ngo buke kabiri irambwira ngo nkujyanye mu rugendo shuri mutunge umushumba ibiganza ngo nikubite hano sanga yabyinnye ibyuya byamurenze imana irambwira ngo ndashaka ko ari kuri iyo uguma ibyuya bishoka ibyo nibyo nagukundiye abandi batabyina mekapu ngo zitavaho wowe ntabwo ari byo naguhamagariye nkeneye kunkorera uko naguhamagaye ni ku ijambo rivuga ngo nimwongere mugume uko mwahamagawe duha imana icyubahiro
buri imana icyubahiro buri wese aguma uko yagize gute yahamagawe mwijyana na visiyo mwijyana n'ibigezweho urira indege hari kugenda uzi ko yaguhamagaye ireba aho abantu batabona ujya ku kazi uzi ko yaguhamagaye ireba aho abantu batabona bene data reka mbabwire abantu bari kwangirika ariko abantu mwateranye uyu munsi mbingingi y'imana yo mu ijuru idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yongera ibitegereze buri wese iraje kandi isanye ibihembo ije guhemba buri wese ibihwanye n'ibyo yagize gute yakoze yabo ngo arayishaka bamaze kugenda bashubije ibintu bitandukanye ariko rakaninjira ku ijambo twasomye yaravuze ngo yababawe iyi mana ko nayishatse nkayibura hega tujya tuyishaka tukayibura abana bagiye kwiga ukayibura akazi kabuze ukayibura mayishakira iburyo arayibura ayishakira ibumoso arayibura ngo arebye inyuma arayibura aravuga ngo ariko hari icyo nibutse kuko ndi muri Kristo Yesu neza kuko nacometswe muri we akaba muri jyewe akagendera muri jye akaba imana yanjye isi nziranyuramo nimara kungerageza nzasohokamo meze nk'ibiki nk'izahabu tangazo ryihuse izi zirunyuramo izi zirunyuramo bene wanyu batazi umushumba atamenya nimara kukugerageza uzasohokamo umeze nk'izahabu Imana yacu icyubahiro twongera duha imana yacu icyubahiro twongera duha imana yacu icyubahiro twongera duha imana yacu icyubahiro kubaho uwiteka kubaho uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka gukora imana utayiryarya nibwo bwenge twisha abagenzi babushije abandi gutambuka batari muri Kristo Yesu yagutanga ati nawe urahinda yajya gukora ari imana turakabya yawe mubwira ngo niwe witindiza niwe wihemukira niwe wisubiza inyuma ko yaravuze ngo ntago nzahembera mu kivange nzitura umuntu wese nzitura ababyeyi banyu bashye nzitura abagabo banyu bashye nzitura umuntu wese ibihwanye nibyo yagize gute yakoze kandi ikintu namenye ibyo wakoze kera nari umugabo ntago ihabwa intebe imirimo wakoze ya mbere iya nyuma izahesha agaciro ya mbere ariko niba hari imirimo myiza wakoze yo gukiranuka wikwirata ngo narahanuraga waramaze wikwirata ngo narakoze waramaze imana igukeneye mu gihe gisa nk'iki imana igukeneye mu gihe gisa nk'iki tugiye gusenga ntabwo ndi bubarambire tugiye gusenga yo baravuga ati rero hari icyo namaze kumenya namwe mwahasomye yavuze ijambo ryiza nakunze ngiye gusoza dusenga imana ese nawe urihagazemo yaravuze ngo dore igira ngo nigira imbere ariko ntihari nasubira inyuma nkayibura ngo mu kuboko kwayo kw'ibumoso aho ikorera naho ntayihari tumaze iminsi tuyishaka twarayibuze ariko uyu munsi turahura nayo uyu munsi turayihamagara uyu munsi turayitabaza yaravuze ngo ntabaza ndagutabara kwereka ibikomeye biruhije wowe utamenya ibasha gukora cyane ibirenze iby'imiryango yananiwe ibasha gukora cyane ibirenze iby'amashuri yananiwe ibasha gukora cyane ibirenze iby'abana banyu yananiwe n'imana ikora ikuzimu igashyira hejuru n'imana ikenyuruza yarangiza igakenyeza yabwiye kuro irababwira ngo kuko wanyu washye nzajya nkujya imbere abandi bose badahari nzakujya imbere ahataringaniye amaringanize irabwa ngo kandi ibihindizo byo ndabizi birahari ariko nzabicamo kangahe kabiri irabwa ngo nzakenyuruza abami nindangize ngire gute ngukenyeze tugiye gusenga tugiye gusenga yo basoreza ku ijambo ryiza nakunze ari ryo ngiye kubabwira
aravuga ngo ariko arekangere kuri iravuga ngo ikirenge cyanjye egeke mwari hasubiriramo iravuze ngo igiki ndagira ngo umenye aho icyawe gihagaze ese gihagaze mu kabari ese gihagaze mu badakorera imana by'ukuri ese gihagaze mu moko ese gihagaze mu nsangano ese gihagaze mu gusenya umurimo ese gihagaze muri narakoze nararangije barakubeshya baba baravuga ngo mu kugeragezwa kwanjye ntago jyewe ndagukomeje aravuga ngo kandi ndabisi neza ko n'uyu mubiri wanjye wanabora ndetse ukavaho ariko data wa twese naza nzamureba amaso yanjye azamureba ntago ari ayawe birudadi we ntago ari ayawe safari we ntago ari ayawe bawusuzugura aravuga ngo nzi ko umucunguzi wanjye agize gute ariho aravuga ngo kandi azahagarara hari igihe kimwe yose azahagarara agahagarara ari wawe muri karitsiye agahagarara ari wawe mu baturanye hirya azahagarara ari wanjye ahagarara muri covid sha arahagarara arahagarara ngo uri imodoka muri covid abandi batarya arahagarara yesu yongera ahagarara ari wawe yesu yongera ahagarara mu bana yesu yongera ahagarara duha imana icyubahiro yesu ajya ahagarara papa barambaza bati ko ushize imodoka ku isoko kandi ari muri covid ndabwira nti imana yambwiye ko nzongera gukingura itorero mfite imodoka nyishyize ku isoko bati ufite angahe nti yesu ahagararanye nanjye kandi antwaje ibyanjye mbwira umuntu mwegeranye ngo yesu niwe ugutwaje ntugire ubwoba kudashaka aho ikibanza kiri umuntu uko udafite amafaranga aba ari muri kirisito yesu mumbwire ngo yesu agutwaje impamba agutwaje ubwo butunzi agutwaje iyo modoka akeneye ko wagura kwizera kurema ibitariho bikagira gute bikabaho ikirenge cyawe ugihagaritse mu bushomeri washatse akazi urakabura nta muryango ugira uri imfubyi barakubeshya uri muri kirisito yesu ajya hanyura yo baravuga ngo ndabizi izi nzira nyuramo izaza kunsura izi nzira nyuramo izantabara byanze bigize gute bikunze aravuga ngo kandi naza kuntabara ndabizi ko azahagarara mu isi nambaye ubusa azaza twariye azaza batwirukanye mu mazu azaza abantu batatwemera azaza abo yavuganye nabo mbifurije kwitegura ko yesu azaza kandi ikintu mukundira yazanye isohoka hano yazanye igera mu nzira yaza yaraje ni ukuri yaraje yesu ageza yaraje arambwira ati haguruka va mu byo ukora va muri bizinesi jya mu murimo wanjye ntacyo uzamburana yaravuze ngo kuko wakunze gukiranuka kandi ubugome bw'isi nicyo nzagukiriza abantu babona utari uwo gukira data wakurikiye azagukiza data wakurikiye azahagarara nawe aravuga ngo amaso yanjye niyo azamureba sayundi nkwifurije ko amaso yawe abona imana tugisohoka hano nkwifurije ko amaso yawe yumva imana tugisohoka hano tugiye gusenga natangiye gukorera imana abana banjye biga mu ishuri ry'ibihumbi 50 ntabwo itorero rimpemba ariko biga mu ishuri hafi 450 ku gihembwe kandi mfite abana babiri ni imana ishobora bingahe byose bidashobokera abantu ku mana birashoboka turi ku ijambo rivuga ngo gukiranuka yo baravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje bandi batabirimo ndagukomeje bandi bapirata ndabikomeje bandi batavuga ukuri ndabikomeje sinzikuraho kubinyanga mugayo naho napfira ijoro nzapfa nkiyiringira tugiye gusenga somera hepfo mwarimu twihute aravuga ngo nyuma y'ibyo nubwo ntayibona ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza mushize nari hano mushumba ntiyari ahari birashoboka ko imana yangariye ngo nongere mbibutse ndashize nagize umugisha wo kujya gusura aho muri kubaka ariko ndi hano adahari
ababyibuka manura ku Imana ibubakiye nibande none se ko nari hano uyu hari uri gukora iki kugira ngo muve mu bukode yaba ravuga ngo no mu bibazo gukiranuka kwanjye nkorera Imana ndagukomeje kandi sinzikuraho kubiki inyangamugayo muri mbyaroga ngo sinzicara abandi babiba umuntu umwe yigeze gushima Imana ngo aravuga ngo ndashima Imana ko urusengero rwuzuye rutamvunye Beneda muri kubaka Imana ibaho umugisha naranezerewe mpavana ingamba mushumba nahavanye ingamba warakose wanteye ishyari ryiza ndigushaka amafaranga yo kubaka ikibanza naratangiye konti nzayironshinga ku cyumweru kandi mfite ibimenyetso birenga kimwe by'uko nzubaka mu mujyi wa Kigali urusengero kwizera kwanjye ndagukomeje tujya gusenga ariko reba ahantu uhagaze reba ahantu ucometse ikirenge cyawe reba niba uri gukora imirimo yo gukiranuka reba niba utarabaye nk'abandi reba niba utarabaye utarasubiye inyuma sikuntu Zaburi yanteye ubwoba namwe mwarayisomye Zaburi ya 52 yaravuze ngo yemwe abumvire bo mu gatatu bakabatumirira bahanuzi bakaza aberekwa bakerekwa abaca mu ijambo bakavuga aravuze ngo yemwe nimwumvire kugira ngo ntazazaho muri nkabashishimura ntihagire uwabarengera byaba bibabaje muri mu matorero amwe agifite ubuzima bw'umwuka byaba bibabaje wicayemo hano ukaziba amatwi Imana ikazagushishimura tukabibona yagushishimuye kandi umushumba wawe ntiyakurengera tugiye gusenga ariko abari muri Kristo Yesu hateka bazagira gute bazacirwaho yo baravuga ngo ikirenge ndashoje ariko izi nzira nyuramo aha nimbara kungerageza nzavamo meze nkiza habo nzavamo nasanzwe ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo umva aho niho nshaka ndebera umuntu mwegeranye umubwire ngo umvire ijambo turashoje tugiye gusenga Imana ikeneye kurengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro Imana yavuze ko nta muntu izasigara mu Edeni kandi ni ukuri iri gukora ibirenze namwe muri kubibona iri gukora ibirenze iri gukora ibirenze abasubira inyuma bashizamo imbaraga abakora Imana bashizamo imbaraga Yesu ari gukora ibirenze ngo jyewe ikirenge hago hashoje inzira yayo narayikomeje sinateshuka inzira yayo narayikomeje basuzuguya narayikomeje baririmbye inzira yayo muyikomeze bashumba ntibabahamagaye babayobora ntibabahamagaye bene data mukawuruza rero ruhunge muri mwebwe kuko inzira y'Imana kirenge cyawe gishikame muri Kristo aho kugira ngo gishikame muri Karuvari gishikame muri Kristo aho kugira ngo gishikame ku mushumba Kristofe ikirenge cyawe nigishikama muri Kristo uzakora ibihwanye n'ibinezeza Imana nigishikama muri Kristo hari abantu utazarebaho Pawulo yaranditse aravuga ngo ndasiganwa ariko sisa nk'utazi yonja havuga ngo ndatera n'ibipfunsi ariko simusha ndashaka gusingira icyo Kristo yagize gute yamfatiye komeza mwarimu aravuga ngo ntabwo nasubiye inyuma ngo mve mu mategeko yategetse haruguru ikirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo yego inzira yayo narayikomeje sinateshuka irekereraho banza wunamemo gakeye kuko mushumba agiye kubasengera bihagije banza urebe niba inzira yayo utarayiteshutse banza urebe niba ikirenge cyawe gishikamye muri Kristo reba reba neza reba niba aho wakwicaje hataragucumuje reba niba yaguhamagaye hari uwavuye uwakaza kuguhamagara ravuze ngo ariko jyewe
kirenge cyanjye ngishikamije muri Kristo kandi sinzateshuka kugeza ubwo Kristo azampamagara. Tugiye gusenga mwene data. Abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho. Ukiranuka kwanjye ndagukomeje. Banyemera batanyemera, wijyana n'ibigezweho, wicumuzwa n'abantu, hanga amaso Kristo, ukura amaso ku byo ubona, kuko ibyo tubona ni byinshi byatuma duteshuka tukava mu nzu y'Imana. Niba ukeneye ko ngusabira imbaraga, njya mbwira abantu ngo iyo ntunze gutya nanjye mba nitunze nye, izo mbaraga ngusabira nanjye ndazikeneye. Niba ukeneye imbaraga zo gushikama muri Kristo, ukambara imbaraga ikagukoresha iby'ubutwari, birashoboka ko ibihe waruhagazemo intambara wahuraga nazo abari bakugose bari babaye benshi, niyo mwaba babiri niyo twaba batatu, tugasaba imbaraga tuzakora iby'ubutwari. Muhaguruke ababishaka, ntago uyu mwanya njya nkurenga, n'ubishaka wenyine ntago njya nkurenga, ko nanjye mba nkeneye kuvuga ngo Mana binavuze nanjye ndabikeneye, simbaraga ndazikeneye, kiranuka ndagukomeye, kwihanganira ibingerageza ndagukomeje. Muri make tuve mu bitagira umumaro. Muririmbyi yaririmbye ngo mfite urukumbuzi rwinshi cyane mu mutima wanjye, nkumbuye iwacu mu gihugu cy'abakiranutsi, iyaba afite amababa ngo nguruke ngereyo, ariko kuko ari nayo mbuze uko nakwigira, Mana yanjye ubimfashemo. Iyaba afite amababa nk'ay'abamarayika mba ngurutse nkagerayo nk'abisiyoni iteka. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika mba ngurutse nkagerayo nk'abisiyoni iteka. Abazataha vuba mureke jye mbitumire, muzamumbwirire ko urukumbuzi ruturenze, kuba umushyitsi n'umwimukira biragatsindwa, imibabaro dufite nuko tumukumbuye, mumubwire yurira ifarashi yo gutabara, kuko natinda bamwe muri twe barasigara. Abazataha vuba mureke jye mbitumire, muzamumbwirire ko urukumbuzi ruturenze, kuba umushyitsi n'umwimukira biragatsindwa, imibabaro dufite nuko tumukumbuye, mumubwire yurira ifarashi yo gutabara, kuko natinda bamwe muri twe barasigara. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika mba ngurutse nkagerayo nk'abisiyoni iteka. Iyaba mfite amababa nk'ay'abamarayika mba ngurutse nkagerayo nk'abisiyoni iteka. Tujya kubwira Yesu ngo twambike imbaraga bamwe muri twe badasigara mu nzira, twambike imbaraga bagenzi badacogora bakagamburura mu makuba. Jenedrai Boneforia Taisini Manda Draya Kotre Beneforia Sonetando Zabere Mani Dotaini Shaini Grome. Twambike imbaraga, twambike imbaraga kw'abashumba basigara mu nzira, twambike imbaraga bakirisito basigara mu nzira, twambike imbaraga baririmbyi basigara mu nzira. Dukeneye imbaraga, babyeyi bakeneye imbaraga, dukeneye kuba muri wowe, dukeneye kuyoborwa nawe, dukeneye kugendana nawe. Iyo umuririmbyi yararirimbye haravuga ngo kugendana nawe, kugendana nawe Yesu, haravuga ngo kugendana nawe. Ni ibanga rihambaye
bakomeye batazi abantu batazi babutunzi batazi banyabwenge batazi kugendana nawe bashumba bakene kugendana nawe bakristo nuko baririmbye nuko dukene kugendana nawe haywa tugeze mu bihe biruhishe iri niteraniro nisengesho dusenze turaguhenda henze turi muri iki cyumba cyo kwa gatatu hembura umurimo wawe hembura itorero hembura abakozi ku murimo Shenedrai Bonaforia Paisini Manda Draya hembura abakozi ku murimo hembura ababyeyi bajyaga baririra itorero hembura abagabo bajyaga baririra itorero hembura urubyiruko turanze turanze twanze kuba nk'abandi twanze gukora nk'abo twanze kugenda nk'abo twanze kwambara nk'abo twanze guterana nk'abo twanze ibyo byose dukeneye imbaraga turambuye amaboko nk'ikimenyetso cyo gutsindwa turavuze ngo duhe imbaraga turavuze ngo dukomeze turavuze ngo gendana natwe tutari kumwe nawe twayoba tutari kumwe nawe twagwa urakoze Kristo mwiza tugukomeye amashyi tukuvugirisha impundu tugushimiye ko wururutse kandi buri wese mu rwo ruhande ukamwambika imbaraga ukamukoresha iby'ubutwari tugukomeye amashyi kugarutse muri twebwe ukaduhembura badafite akazi ukakabaha bambaye ubusa ukabambika batagira aho kuba ukahabaha bafite amadeni ukabishyurira baravuze ngo nidusaba tuzahabwa nidukomanga tuzakingurirwa kandi gusenga kwacu kukugeraho kukubera umubavu humura neza dusenge itorero dusenge umurimo wawe dusenge abakozi ku murimo dusenge inyubako ufite ongera uyishyigikire komanga imitima y'abakomeye komanga imitima y'aboroheje ukomanga imitima kugira ngo umurimo wawe utagibwaho igitutsi mu banyamahanga urakoze kugize neza urakoze kumvise gusenga kwacu byose tubisabye twizeye ni mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha mwinshi Ibuzima Fisama Aradashira Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire